Imana iguhaye gutsindira aho abandi batsindiwe. Imana iguhaye gusohoka muri izo ntambara nta mwotsi ukunutseho. Izo ntambara umazemo iminsi Imana yari irimo kugutegura nk'uzabe champion. Abategereje kumwara kwawe ntibazabibona. Abategereje kubona wikoreye ingutiya ku musozi ntibazabibona. Abategereje urugo rwawe ko rusenyuka ntibazabibona. Abategereje kubona abana bawe bakunaniye ntibazabibona. Ibyo abarozi bagambiriye ntibizasohora. Ibyo abanzi bagwanyije ku buzima bwawe ntibizasohora. Raya mama katayabo. Akira ubuhanuzi bwawe. Imana iravuze ngo igukuyeho amabyi y'abantu muri uyu mugoroba. Hereza Imana icyubahiro uzakire mu izina rya Yesu. Fata Bibiliya yawe dusoma amagambo y'Imana aboneka mu gitabo cya Ezekiyeli ibice byaho ni 4. Turasoma umurongo waho wa 15. Ezekiyeli ibice byaho ni 4. Turasoma umurongo waho wa 15. Bibiliya iravuze ngo maze arambwira ati dore amabyi y'abantu nyagukuyeho akira ijambo ry'Imana. Vugana n'Imana mu ijwi rituje ikibazo ufite. Mu ijwi rituje bwira Imana ikibazo cyawe. Hayamase ya boss. Riyamamate ya bossete. Ntabwo uzakogwa n'isoni nk'uko abantu babitegereje. Ntabwo uzamwara nk'uko abantu babitegereje. Hari amaboko y'Imana agiye kugutabara. Zamura isengesho ryo kuvugana n'Imana muri uyu mugoroba. Vugana n'Imana muri uyu mugoroba. Aho ibyawe biherereye reka bigaruke. Akazi kawe batwaye reka kagaruke. Umugabo wawe batwaye nagaruke. Umugabo wawe nagaruke nave muri zaderira. Umugabo wawe nagaruke. Abana bawe nibagira ubwenge. Iyo kanseri iri mu rugo rwawe nivemo. Ubwo bushomeri nibuveho. Mana ya Abrahamu ni wowe duhanze amaso. Manuka Mwuka Wera. Iyo uvuze biraba wategeka bigakomera. Hirya yawe nta yindi Mana tuzaramburira amaboko. Sheya mama sete ya bobo. Izo mbaraga zikuoshe nizikurekure. Ayo marirurira batakureba. Reka Imana iguhe gutwenga. Amasezerano yawe n'abanguka utaragwa mu butayu. Izo mbaraga zikuziritse nizikuziture. Izo ntare wumva inyuma yawe n'umutontomo gusa ntacyo zizagutwara. Ibyo bigerageza urimo uranyuramo biguteye ubwoba. Humura ntabwo uzabigwamo. Zamura ibiganza byawe mpanurira ubuzima bwawe. Riya mama teyabo. Icyo Imana yakuvuzeho izagisohoza. Icyo yavuganiye nawe mu ishyamba izagisohoza. Icyo yavuganiye nawe mu mutayu izagisohoza. Icyo Imana yakuvuzeho izagisohoza. Hey! Icyo Imana yakuvuzeho izagisohoza. Icyo yavuganiye nawe mu ishyamba izagisohoza. Icyo yavuganiye nawe mu butayu izagisohoza. Icyo yavuganye nawe wubaka urugo izagisohoza. Tera haleluya. Ijambo Imana yavuze izarisohoza. Hari igihe kimwe bizasobanuka byose. Abana b'Imana tugahagarara twebwe. Uraceceka ihorere ntukaguhore. Ndakumuhoza Yesu. Numva imirindi
ye agarutse nshuti ihangane aje kukurura. abana b'Imana twikiwe ibanga hari uruhisho duhishiwe mu ijuru, uko tuzasa ikurahishwa ni nacyo gituma ab'isi Imana ibaha umugisha. Twumvise ijambo ry'Imana, tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga. Le palazonima wa mugabo w'inzobe wowe, Imana irambwiye ngo intambara uri kunyuramo Imana igiye kuzirangiza. Imana irambwiye ngo wasanye umubabaro n'agahinda kuzuye umutima wawe. Tambuka wegere hino. Remata ya bose te ya bosi. Mbonye uri mu kazi, mbona Satani arakugwanyije. Imana irambwira ngo uri kunyura mu bihe bishaririye. Imana igiye kongera kuguhereza akazi mu izina rya Yesu. Amen. Aka kazi kawe byagenze gute? baranyirukanye Remasete ya bosi ya mama. Waturutse he? mu Bugesera. Papa, ibintu byari byagucanze. cyane Fita abadayimoni b'inyatsi, amafaranga yose akunyuzeho uyareba. Genda wicarire, Imana iragushubije. Tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga. Nafsi yangu uzichoke, roho yangu musifu Bwana, aliyahidi atatenda, juma hili. Nafsi yangu uzichoke, roho yangu musifu Bwana, aliyahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake haitarudi bure. Ore ya mama sete ya baba baba. Hallelujah. Ndabona abantu bagiye gutabagwa n'Imana. Ori ya mama zeya mosherebo. Umubabaro wawe Imana irawuzi. Hallelujah. Kora muri keyboard gatoya. Zamura ibiganza byawe tugiye gusenga Imana. Ugenda ukora kuri betare. Oh Mana nyiribihe. Mwami Imana yacu waraturinze, uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri isi sha, Turinda nitwapfa, nubwo twahuye n'ibigeragezo, inzitane n'ibibazo byo mu isi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda nitwapfa. zamura isengesho ryawe dusenge muri uyu mugoroba. Mana yacu uri Imana yo kwizerwa. Imbaraga zawe zirarema, imbaraga zawe ziratabara. Iyo uvuze ngo tubeho tubaho, iyo urambuye ukuboko ntawe uguhina, iyo uvuze ijambo rya nyuma nta n'umwe ujya ukuvuguruza amahanga. Duhamagaye imbaraga zawe muri uyu mugoroba. Turasenya gukora kwa Satani, turasenya imigambi y'abadayimoni. Reka barushe muri uyu mugoroba baruhure, reka imbaraga zawe ziganze. Here ya mama, niwe uvuga ijambo rya nyuma tukabaho Mana, niwe urambura ukuboko ntihagire uguhina. Zamura isengesho ryawe uhamagara Imana. Hari abamarayika baje kugutabara. Imbaraga z'Imana reka zikubohore. Imana nigukure muri ayo marira, ibyo bikuziritse nibikure kure, izo ntambara nizikuva imbere, ayo madeni nakuva imbere, ubwo burwayi nibukuva imbere. Jayabata yababa sete. Ayo marira yawe agiye kurangira. Reka Imana igusore muri ayo marira. Imana nigukure muri ayo madeni. Abana bawe nibagarura ubwenge, umugabo wawe nagaruke,
akazi kawe nikagaruke. Wararize ubura uguhoza, waratatse ubura wakumva, abantu barakwanze bakuvaho, uri mu buzima bushaririye, urabona ugiye gukorwa n'isoni.